Isepfu ishobora guterwa nuko hypophyse ni imvubura iherereye mu bwonko bwacu iri gukorana ihubi, iri gukora nabi, noneho mu gihe twinjiza umwuka imyuka igasa n'igongana hakabaho gusepfura. Ibibazo bikunze kwigaragaza cyane ku bagore kurusha abagabo, ariko kandi byagera ku ngimbi abakobwa nyine bakaba bagira ibibazo kurusha abandi. Ni ikibazo rero igihe umuntu agifite yajya ashyira mu kameme igitambaro gitose, mu kameme ahangaha igifu gisa nkaho gihurira n'imbavu. Iyo umuntu ari kujomba urutoki aho imbavu zikorera V imanuka. Uburyo bundi mu gufasha uyu mugongo ni uko twajya duteka icyayi kirimo turmeric, noneho nyuma tugakoroga ifu tugateka igikoma cy'uburo bisanzwe, nyamara amazi twakoresheje ari aya turmeric na yari yatetswemo turmeric. Nyuma rero icyo gikoma dushyiramo n'ubundi ifu ya coconut. Ifu ya coconut ni ingenzi ku mugongo, kiko kimwe cyangwa bibiri mu gikombe ugiye kunywa, umuntu akaba yabikora kabiri ku munsi. Ibi ni ingenzi cyane mu gihe umuntu yaba arwara umutwe ariko uri guterwa n'umugongo, ariko kandi ibi binafasha n'izindi ngingo zacu ku buryo nta gihombo twaba dufite mu gihe twaba tubikoresheje gatatu mu cyumweru, bikaba igihe kirekire. Ikaze uyu mwanya tugiye kurebera hamwe indwara y'umutwe, isepfu. Reka tubanze noneho ku ndwara y'umutwe. Tubwirwa yuko ubundi umutwe cyangwa se kurwara umutwe bimaze kubarizwa mu rutonde rw'indwara z'amajyambere, cyangwa se izi ndwara ziri kugenda ziyadukiza bitewe n'uko isi iri kugenda ihindura ibihe yari irimo igana mu bihe byitwa iby'ubukire ndetse n'amajyambere. Niba urwaye umutwe bishoboka ko waba uri guterwa n'ibi bintu byinshi bitandukanye. Icya mbere ishobora guterwa na gahunda nkeya y'imikorere y'ingingo, ingingo zikaba zitikorera kandi zidakorana. Ubwo rero urugingo rutigiriye umumaro, urugingo rutagiriye umumaro mugenzi warwo, bituma byaba intandaro y'indwara yitwa yibasira umutwe. Ikindi kandi umuntu ashobora kubaho agenda avuga ariko akaba adafite imitsi ihagije mu mubiri we. Icyo nacyo kikaba ari ikindi kibazo cyatera kurwara umutwe. Impamvu kutagira imitsi ihagije byatera umutwe ni uko amaraso ahagije adakwirakwira mu ngingo hose, noneho bikaba intandaro yo kurwara ingingo zitandukanye. Ariko muzarwara kubwo kubura ayo maraso agomba kuhagera, kubwo kubura ya mitsi itwara amaraso, umutwe nawo ukabarizwamo. Impamvu ya gatatu ishobora gutera iki kibazo cy'umutwe ni igihe umuntu afite arthrose cervicale. Ahangaha ni mu ijosi ryacu cyangwa se no mu rutirigongo muri rusange. Uriya urutirigongo ruratondetse, rugiye rumeze nk'amatafari atondekanyije, ariko hagati y'itafari n'irindi hakabamo utwo bita disike. Aha rero hashobora kurwara muri izo disike. Disike zishobora guhengama, zishobora no kubyimba, zishobora no kuva mu mwanya wazo, zishobora rwose kumungwa. Mbese disike izi nazo zarwaye cyane nk'izo mu ijosi zishobora gutuma umuntu azajya ababara umutwe, noneho akabura impamvu, akivuza igifu, akivuza byose, ariko bikazasangwa yuko burya yararwaye urutirigongo, cyane cyane mu misego y'amagufa, aho akagufa kamwe k'urutirigongo gahurira n'akandi. Burya hariya harwaye haba hacometsemo imitsi yumva, noneho karwara bigatuma ya mitsi yumva ibangamirwa. Ubwo ibangamiwe kandi iyo mitsi yumva ifashe ku bwonko, ubwonko bwo mu mugongo spinal cord, noneho kandi hakaba hari aho uwo mutsi wumva wagombaga kugenzura, gufasha, guha amakuru no kuyahakura. Bituma aho ngaho hagomba kugira ikibazo bitewe no kubangamirwa kwawo. Benshi rero barwaye umutwe bakwiye gusuzumisha ko urutirigongo rwabo rwaba ari ruzima kugira ngo bitaba ariyo ntandaro, bityo umuntu akaba yarwara umutwe ariko ntamenye impamvu yabyo. Impamvu ya kane ishobora gutera umutwe ni igihe umuntu ashobora kuba afite udukoko dutera mugiga muri we. Impamvu ya gatanu, umutwe ushobora guterwa no gukunda kurya ibiribwa ariko bifite imyanda, birimo imyanda byanduye. Ibyo bigahumanya umubiri wacu nawo ukababazwa mu gice cyitwa umutwe. Icya gatanu gitera umutwe, burya umuntu ashobora kurwara umutwe nanone bitewe n'uko akunze gukoresha imiti myinshi iri chimique, medicament chimique, imiti yo kwa muganga. Umuntu akayikoresha ari myinshi, urwaye akabyimba, urwaye umutwe, ufite ububabare, udasinzira, urwaye iki, ubabaye aha, mbese
abantu bibereye ba muganga ntabwo bagisuzumwa, usanga akabati kuzuyemo imiti umuntu azi umuti akoresha, yaba bayaha, yari waha, yabonye aka. Urwo ruhuri rw'imiti myinshi ihuriye mu muntu ishobora gutuma azarwara umutwe. Ikindi kandi hari ababiterwa nuko baba barwaye ibibyimba mu mutwe cyangwa se na kanseri, ubwo ibyo bikajya bituma umutwe uhora uryana ariko umuntu adasobanukiwe ngo mbese byaba byatewe n'iki muri rusange. Noneho rero hari icyitonderwa, burya nta miti isinziriza ishobora gukiza umutwe. Imiti shimike isinziriza, ibinyabutabire bitera umuntu gusinzira ngo wenda tube twatekereza ko biba bidukijije umutwe. Oya, icyo biba bikoze ni ugukaruma kugira ngo umuntu abone agahenge, ariko wa mutwe uba ugihari. Tuba dukwiye nyine kuvura icyo cyateye kubabara umutwe. Igihe rero igiteye indwara kitaramenyekana, ni ukuri ko tuba dukwiye kwivurisha ibimera ariko bivura indwara nyinshi, ibyo bita medikama polivara. Ni ibimera, ni imiti ariko itangiza, idasiga imyanda, idasiga uburozi, itica izindi ngingo, nyamara ikaba izwiho kubivura indwara nyinshi. Dutanze urugero, imboga rwatsi. Izi mboga rwatsi nubwo tutazitaho, nubwo turya ibishyimbo gusa ariko bitarimo imboga, ntibibemo karoti, ntibibemo pavuro, ntibibemo imiteja, ntibibemo seleri, ntibibemo aritishu, ntibibemo shufureri, mbese ntabwo muri rusange turya imboga zihagije, inyanya ntabwo ziribwa bihagije, n'izindi mboga zigiye zitandukanye. Nyamara imboga zirwanya indwara yibasira umutwe, cyane cyane za mboga zishobora gukorwamo imitobe y'imboga idafunguwemo amazi, umuntu akayinywa. Reba nk'igisura umuntu yagiseye agakuramo umutobe, reba nka kapusine, ibyo byashoboka. Imboga nka seleri zishobora gusebwa umuntu agakuramo agatobe, nk'ibiyiko 2 cyangwa 3 by'umutobe wa seleri. Ni ingenzi cyane ariko umuntu akazikoresha adatwite. Rero izi mboga muri rusange, noneho hakiyongeraho za zindi zishobora gukoreshwa nka salade, umuntu azikataguyemo uduce akaba yakamuriraho indimu, noneho agakunda kurya, cyangwa se akaba yashyiraho ikiko cy'ubuki. Imboga ni ibyo kurya byiza birwanya uburwayi bwitwa ubw'umutwe. Ubundi buryo bwa kabiri ni ugukandagiza mu mazi amaguru yacu akarengera neza, ibirenge bikajya mu mazi de pied. Ibyo birenge birengeye mu mazi, ashatse yanazamuka akagera mu mavi. Ayo mazi ashobora kutuvura uburwayi bwitwa ubw'umutwe. Nanone gukandagira mu mazi akonje, none ariko ntuyakandagiremo gusa, ugashyiramo n'ibiganza n'amaboko, ibyo bigiyemo byombi, yaba amaboko na bya biganza, yaba amaguru, bikaba biri mu mazi. Ibyo umuntu akamaramo iminota 5 kuko akonje, nyamara yaba ari akazuyaza umuntu akamaramo iminota 15. Ibyo ni ingenzi cyane cyane ku rwego rushimishije. Gusa nanone iyo byatewe n'uko urutirigongo rurwaye, icyo gihe umuntu ashobora kwihoma ibumba ku rutirigongo rwacu rikamaraho isaha, umuntu akaba yabikora 2 ku munsi. Ubwo ni uburyo bwa mbere mu gihe umutwe turwaye uri guterwa n'uko umugongo nawo urwaye. Ikindi kuri iyi ngingo ni ugukoresha icyayi cya turmeric ariko kirimo kokonati. Turmeric umuntu agakoresha ikiyiko kimwe cy'ifu yayo, ariko igatekwa mu dukombe 2 tw'amazi. Buri gakombe umuntu agashyiramo ikiyiko kimwe cyangwa 2 bya kokonati, noneho bigakoreshwa igihe kirekire, ariko umuntu abikoresha 4 mu cyumweru. Ibi bifite umumaro cyane ku rutirigongo rwacu, bityo umuntu akaba yavura urutirigongo ariko ari no gufasha umutwe, cyane ko harimo turmeric cyangwa se ikinzari, kandi iyi bita kirikima n'ubundi ikaba ifite ubushobozi mu kugabanya no kurwanya ububabare, kandi umutwe nawo nyine uteza ububabare. Uburyo bundi mu gufasha uyu mugongo ni uko twajya duteka icyayi kirimo turmeric, noneho nyuma tugakoroga ifu tugateka igikoma cy'uburo bisanzwe, nyamara amazi twakoresheje ari aya turmeric na yari yatetswemo turmeric. Nyuma rero icyo gikoma dushyiramo n'ubundi ifu ya kokonati. Ifu ya kokonati ni ingenzi ku mugongo, ikiyiko kimwe cyangwa 2 mu gikombe ugiye kunywa, umuntu akaba yabikora 2 ku munsi. Ibi ni ingenzi cyane mu gihe umuntu yaba arwara umutwe ariko uri guterwa n'umugongo. Ariko kandi ibi binafasha n'izindi ngingo zacu ku buryo nta gihombo twaba dufite mu gihe twaba tubikoresheje 3
mu cyumweru bikaba igihe kirekire, cyangwa se kandi mu cyumweru bikamara ukwezi. Ariko kandi tukajya tubihuza n'izindi nama zitangwa mu byerekeranye no kwivura umutwe. Ikindi kibazo tugiyeho ni isepfu. Isepfu ishobora guterwa n'uko ipophyse ni imvubura iherereye mu bwonko bwacu iri gukorana ihubi, iri gukora nabi. Noneho mu gihe twinjiza umwuka, imyuka igasa n'igongana, hakabaho gusepfura. Ibibazo bikunze kwigaragaza cyane ku bagore kurusha abagabo, ariko kandi byagera ku ngimbi, abakobwa nyine bakaba bagira ibibazo kurusha abandi. Ni ikibazo rero igihe umuntu agifite yajya ashyira mu kameme igitambaro gitose, mu kameme ahangaha igifu gisa nkaho gihurira n'imbavu. Iyo umuntu ari kujomba urutoki aho imbavu zikorera V imanuka, aho umuntu atangira kujomba intoki akumva ziri kwinjira, niho mu kameme. Icyo gihe rero kuhakoza igitambaro gitose ni ingenzi. Ubundi buryo twakoresha ku isepfu noneho ni ugukoresha imitobe, yaba iya tungurusumu, yaba imitobe ya seleri, yaba ndetse n'umutobe wa perisili. Ni umwe muri iyo, ntabwo ari yose ivanze. Umuntu ashobora gufata udushami nka 3 twa seleri akadusekura, cyangwa se akadusya muri blender akoresheje amazi makeya cyane nka mililitiro 250, noneho umuntu akanywa. Na perisile nuko, ndetse na tungurusumu 3 umuntu ashobora kuzihonda neza mu gasekuru, noneho nyuma umuntu agafunguza amazi angana na mililitiro 250. Aya mazi umuntu ashobora no gushyiramo ikiko cy'ubuki gakoroga neza ukanywa. Ntabwo ari byose bivanze, ni kimwe kimwe. Ibi bituma umuntu binyweye ubwenge bwe bugaruka ku murongo, akibagirwa ibyo yari arimo, noneho bigatuma yasepfu igenda. Ibi kandi umuntu ashobora gufata umwanzuro akajya bikoresha 3 mu cyumweru. Perisile na seleri ntabwo zinyobwa umuntu atwite, ariko gufata umwanzuro wo gukoresha aka gatobe 3 mu cyumweru byaba ari byiza. Kuyikoresha umuntu asekuye agafunguzamo utuzi agashyiramo ubuki kiko akayikoresha 3 mu cyumweru. Ibi ni ingenzi cyane. Ubwo twavugaga ku isepfu ndetse no ku mutwe. Imana ibarinde mugire ubuzima. Mwari kumwe na Kaziyake Benjamin.